neza shimwe ndagira ngo bajya umunwa tuzusa kuziyo abantu bari kurya siko barye bukeya bimanuke neza bifite utaratibu siko mube nk'abanyikiriza ngo ndowa yeshimiwe na watu wote asante cyane ndishimye cyane kuba ndi hano naje gushikira Grand Frere hano ejo bundi ni jewe bama ubukwe babimenya banshakira umugeni ni muri rusange reka mvuge bukeya kuri Museveni inshuti yanjye twarabanye akiri mugufi ubunye dusigaye turesha niba ataza azajya ikisinzi narahumiwe reka mvuge bukeya imbaraga z'urupeta uwire ntiyambaye urupeta timwari wanjye ko watibutse isi yashize ibintu bizama bihinduka ku mugaragaro data yakaza agenda gutya reka yambara urupetaga ayo siko koko nono ariko mama ngo nyabikariga iwe ntibuze umuntu akaza agenda bizama bihinduka ubunyine yambaye urupeta kandi kumwe n'umugabo ni nahegeka gutya abone umuntu umwe hariya ntavuze mama yangu yewe nono habe ni gisirimba ndamuzi Museveni yari umunyumbe uteye ubwoba data we bahu uzamura bukeya kubera ugutanga abasirimba ubunyine ntiyambaye urupeta ntimwari ubonye azobigishagasha data we zamura bukeya nyabikari bose ndamwibagiwe bukeye nawe kago azobaga yabaye mu mama azaye abana babiri ngazoze na gute zamura data we reka mare namaze umwanya w'abandi reka ntange impano muze mutange impano ya mpano ifite utaratibu impano atazibagirwa yapana gufata urupapuro ngo warumuhehe azorujya reka ntange impano kandi Museveni ndamuzi ni impano izomugirira akamaro siko kuko ye kumuha impano kubera umukunda izomugirira akamaro yambaye nini yayiremereye nabuze uko yitwara reka hari uwayitwajije na iri he soko nananiwe wananiwe bagutwara bakuwiruka nkaba ndi nsabaga hano hari abanyakizungu utibishafuze reka nsabwe ga Museveni n'umufasha we kera babaye umufasha baze ga mbashikirize impano nigendera nishanire nanje ndiye nk'abandi ndasaba ndaje ese wowe tuboza natwo tuguruka twazashe ukaba wakugutuma gusa umuntu kandi ejo bundi naranavunitse ese yewe ntimwabona yuko tu Museveni yambaye isi yashize impano gani ni impano ese turaheza impano akabuca turagatanga ariko akabuca nako bakajana nta kibazo bashikirize impano papa bashikirize impano kandi ga turewe fasha dayoni mushikire impano kandi mwiyereka muyirebe muyifungure mwerekane mwagabo mwikure bayikure kure cyane mukoma mashiye